Kiyovu Sport muri uyu mwaka sinavuga ngo uyu mwaka uzatworohera uyu mwaka kubera ikibazo cy'amikoro uzadukomerera ariko buriya baravuga ngo ahari abantu ntihapfa abandi ubu ni igihe cy'abayuvu none cyo gukanguka bakaza bakaba hafi y'ikipe yabo buriya baca umugani ngo akimana akaza imvura ihise twebwe inkunga y'akarere ubu turashaka kureba uburyo twa ikazagiza ari inyongera ariko nanone ku buryo bitaduhungabanya cyane ariko bitavuze ko nanone bitaduhungabanya icyo twasaba rero ni ukugirana ibiganiro n'akarere kakagereza nubwo amafaranga bayagabanije tukareba uburyo twumvikana uburyo bajya bayaduha ariko ku buryo bakaduhera igihe ku buryo bitagira ingaruka ku ikipe ariko nanone turi no kureba ubundi buryo biramutse bitinze byagenda bite niyo mpamvu nakubwira ko iyi sezo ishobora kuzatubera isezo zikomeye ariko burya ahari abagabo ntabwo bapfa abandi dushobora kubaka ngira ngo hari Kiyovu yari yagiye mu cyiciro cya kabiri hakurikiraho Kiyovu igiye ku mwanya wa gatanu ngira ngo icyo tuzaharanira ni ukongera tugatera indi ntambwe ikomeza ijya imbere ku buryo Kiyovu izongera ikagira cya gitinyiro cyayo.